hari ibintu bitazigira bigira agaciro mpaka wowe ubwawe wumvise neza ko ugomba kuba wabiha agaciro, cyangwa se nanone mpaka uhinduye imyumvire yawe kugira ngo nanone byinshi bikunde. Ndakubwiza ukuri ko ntabwo uzigera uva mu bibazo, ndetse biranagoye cyane ko ibibazo byawe bizagenda ngo birangire mu gihe wumva neza ko wowe ubwawe ugikeneye ibyo bibazo. Birumvikana, banza utekereze wumve neza ko utagomba kuba wabarizwa mu bibazo. Muri no minsi cyangwa se uko imyaka igenda ijyamo mbere, byinshi cyane bigenda bibura igisobanuro cyabyo, ari nako abantu benshi bagenda bahinduka. Buri wese asigaye akora ikintu kubera ko nyine abona neza ko icyo kintu kiri buze kuba cyamuha inyungu, cyangwa se kubera ko hari ibyo ashaka kuri abo bantu agiye ko yabifasha. Ibyo ngibyo nabyo rero birimo biragenda birema abagabo utamenya ibyo ari byo, cyangwa se ba bagabo nyine bagaragara nk'aho bari wiki muri bo. Byaba bimaze iki kwitwa umugabo ariko wowe wakitegereza cyangwa se wakireba wowe ubwawe ugasanga ntabwo uri umugabo? Ibyo byaba bimaze iki? Byaba bimaze iki kwitwa umuntu urenze ariko mu by'ukuri witwa ko utarenze, cyangwa se kwitwa umunyamahoro ariko indani muri wowe nta mahoro ufite? Hari ibintu byinshi birimo biragenda biburirwa ibisobanuro uko iminsi igenda ijyamo mbere, byinshi nyine birimo biragenda bita ubusobanuro bwabyo. Ibyo bintu bigenda bita ubusobanuro bwabyo nibyo tugiye kuba twarebera hamwe. Nimba nawe rero unkurikirana, byaba byiza gutangira ukamenya icyo ari cyo, cyangwa se ukamenya ibyo ari byo kugira ngo ubyirinde, cyangwa se kugira ngo nawe utazasanga byakubayeho. Nkunda kuvuga iki kintu ko nimba utuye ku isi, ibyambaho byakubaho nk'uko nanone byaba kuri uriya. Ikizatandukana ni kimwe, ni uburyo dufite bwo kuba twabyakira. Benshi biteguriye kuba bakakira ibizababaho binaboroheye cyane pe, ariko nanone hari abandi bandi batazigira babyakira, ndetse bibagora cyane kuba bakakira ibyo byababayeho. Rero ntabwo ugomba kuba muri ba bandi bazagorwa cyane no kwakira ibyababayeho, kuba uri muri ba bandi nyine bumva neza ko bagomba kwakira ibizababaho, ndetse nanone bagaharanira kuba bitabafekta, cyangwa se ngo bigire icyo biri buze kuba byabatwara. Nimba ramaze gukanda subscribe, ngende Oliver Regra, nayo ikiganiro cyo bakaba bakita isi n'abantu. Murakaza neza. Ikintu cya mbere, abantu benshi barimo baribeshya ko bizera cyangwa se bumva neza ko bakeneye ibintu, ariko mu by'ukuri ntabwo bakeneye ibintu. Umunsi umwe igiturage cyose cyafashe umwanzuro ndetse kiravuga ati tugiye kuba twasengera imvura, kuko hari hashize igihe kinini nyine imvura itagwa, ibintu bitameze neza muri iyo karitsiye. Igiturage cyose kiravuga ati tugomba kuba twajya gusenga nyine kugira ngo turebe ko imvura yagwa. Ariko igisekeje nanone kinababaje, umunsi bavuze neza ko bagiye kuba basengera imvura kubera ko izuba amapfa byari bimeze nabi, umwana umwe mutoya niwe wafashe umutaka, yitwaza uwo mutaka mu gihe bagiye kuba basenga. Icyo ni ikikwereka neza ko yego bakeneye ko imvura iri buze kuba yagwa, ndetse banagiye kuba basenga, ariko mu by'ukuri nta n'umwe wizeye ko imvura ishobora kuba yajya kugwa. Ibi bivuze iki? Abantu benshi rero bumva neza ko bigomba kuba byaba, ariko nabo ubwabo nta cyizere bafite cy'uko ibintu biri buze kuba byaba. Umwana mutoya cyangwa se umwana umwe mu giturage cyose niwe wari ufite kwizera, cyangwa se niwe wumvaga neza ko ibyo bintu koko bishoboka, cyangwa se ibyo bintu biri buze kuba byakunda imvura ikagwa. Rero buriya aho kugira ngo ujye gukora ikintu nawe ubwawe wumva neza ko utizeye, cyangwa se kwizera ngo imvura igiye kuba yagwa, ariko wakitegereza wowe ugasanga ntabwo koko bimeze uko nguko, icyo gihe byarutwa cyane icyo kintu ukakireka. Birumvikana ni hahandi uzaba urimo urata umwanya w'ubusa. Ibi bijyanye cyane no kwiyerekana, aho abantu basigaye bakora ikintu kubera ko rubanda nyamwinshi cyangwa se abantu benshi ari bo bagikoze, ariko mu by'ukuri boho bumva neza ko badashaka kuba bakora icyo kintu. Aho kugira ngo rero ugende mw'uwo mujyo, wabanza ugahangana no kwizera kwawe, cyangwa se no kumva neza ko ibintu bishoboka ndetse binakunda ko byaba. Wamara kumva neza ko bishoboka ndetse binakunda ko byaba, ukarwana no gutuma ibyo bintu biba, kuruta kuba mu kintu cy'icyuka nawe ubwawe udasobanukiwe. Ikindi kintu cya kabiri buriya kirimo kiragenda gicendera mu bantu ni ikintu bita icyizere. Buriya icyizere iyo cyabuze mu bantu, icyo gihe ibintu biba byabaye nabi. Reka ngire ikintu kimwe nkubaza. Buriya iyo ufashe umwana, cyangwa se iyo uri umupapa urimo urasimbagiza umwana, ugafata umwana ukamuterera mu kirere, cyangwa se ugafata umwana ukamushyira hejuru akongera akagaruka ukamusama, kandi mu by'ukuri uwo mwana arimo araseka nta n'ikibazo, yumva neza ko nyine byange bikunde uri buze kuba wamufata. Kandi koko nawe nk'uko wabikoze ukaba wumva neza ko nutamufata uri buze kuba ukoze amahano, uri buze kuba ukoze ibara, ukabikora nyine gutyo nyine. Icyo ni ikikwereka neza ko ikintu bita icyizere, ugomba kugira icyizere ndetse ukizera uwo murimo barakorana ibintu.
ibyo bikajyana cyane n'imibereho ya buri munsi cyane. Buriya nimba udafite icyizere nk'icy'umwana cyangwa se wumva neza ko wowe ubwawe utagomba kuba waha umuntu icyizere ngo umwizere, nabyo ubwabyo bizagorana cyane ko hari icyo uzigera ugeraho, kubera ko uzajya uhora ukeka n'abadakwiye kuba bakekwa. Yego birashoboka cyane ko ushobora kumva neza ko abantu ari abahemu, nta muntu n'umwe ugomba kuba wakizera, cyangwa se ukaba warahemukiwe cyane. Yego birakunda, ariko nanone kuba warahemukiwe cyane ntabwo bivuze nanone ko ugomba kureka icyizere. Ndagira ngo ujye wibuka neza ko ibintu bibi ntabwo ari we biba byarabayeho gusa, hari n'abandi bintu bibi byabayeho, uretse ko nanone abo bandi bo bize kuba babiceceka cyangwa se bize kuba babigenzura nyine akavuga ati okay, ibintu bibi byatubayeho, ariko kuba byatubayeho ntabwo bivuze neza ko bigomba kuba byakafekita twebwe ndetse bikanafekita imibereho yacu. Oya, numva neza ko bigomba kuba byamera gutyo bikwafekita wowe ndetse bikanafekita imibereho yawe, ndakubwiza ukuri ko bizaba nabi. Ugomba gutangira kwiga kwiremamo icyizere, nubwo bakigutakariza, ariko nanone ujye wongera ugerageza, kuko nanone kubaho nta cyizere ufitiye abantu nabyo hari igihe bitakugendera neza, hari igihe ubuzima bukubihira. Ikindi kintu cya gatatu ni ukumva neza ko ibintu bigomba kuba byaba. Ibi ni ibintu ushobora kuba wakumva ukabyitiranya, ariko nanone bitandukanye cyane. Kubera ko wajya mu kintu uzi neza ko kiri buze kuba cyaba, mbega ubigifitemo nyine wumva ufite icyo cyizere, bitandukanye cyane nuko wumva neza ko wajya mu kintu wumva ko kitari buze kuba cyaba. Ibi bintu ni ibintu abantu benshi bifitemo, nanone ko babyifitemo nabo ubwabo ugasanga ntabwo babizi cyangwa se barabyitiranya. Nuzajya ukora ikintu cyangwa se nuzajya ufata umwanzuro ati ngiye gukora iki kintu, ujye uvuga ati iki kintu ngiye gukora byange bikunde cyangwa se uko byamera kose bigomba kuba byaba nyine iki kintu kikambyarira umusaruro. Reka ngire ikintu kimwe nkubaza, buriya buri joro cyangwa se iyo ugiye kuba waryama ntujya mu gitanda ubizi neza ko ejo hari icyo uzakora, rimwe na rimwe ukanatera ipasi cyangwa se rimwe na rimwe ugategura iby'ejo uzajyana ku kazi, uba uzi se kuri bubyuke, ariko nanone kubera ko uba utazi kuri bubyuke ntabwo yaba iri buzi kuba byakuraho, ko nanone ugomba gukora icyo ukwiye kuba wakora, kuko uba uvuga ati birashoboka cyane ndetse amahirwe ari hejuru cyane ya 80% ko ndi buze kubyuka. Ibi bikajyana cyane nuko ufata umwanzuro wo gushyiraho alarm, ukavuga ati nintinda kubyuka iyi telefone cyangwa se iyi alarm iri buze kuba yambyutsa, ukabikora gutyo rwose, kandi nanone ukizera ko biri buze kuba byaba. Rero nanone niba bimeze gutyo, ujye umenya neza ko n'icyo ugiye gukora nacyo kigomba kuba cyamera gutyo. Ntukajye ujya guta umwanya ku bintu cyangwa se ntukajye ukora ikintu mu gihe wowe ubwawe utizeye neza ko kiri buze kuba cyaba. Nutabyizera nyine ntabwo kizaba, birumvikana. Kora icyo ukwiye kuba wakora, nanone ugikorera igihe gikwiye, ibyo nibyo bizatuma cya kindi kiba. Ariko mu gihe icyo ngicyo cyo nta gihari, ndakurahiye ndakubwiza ukuri ko ntabwo kizigera kiba. Buriya ibyo dushaka kugeraho biri buze kuba byadusaba imbaraga n'ubwitange no kumva neza ko bigomba kuba byabaho nyine. Byaba bimaze iki guta igihe cyangwa se byaba bimaze iki gukora ikintu ariko nawe ubwawe wumva neza ko kitazigera kiba kizima? Icyo gihe nanone ni hahandi bizagukurira kugikora nabi cyangwa se ukagikora wizigamye, ukavuga ati okay, reka ngikora ariko nanone ndabizi ko kitari buze kuba cyakunda. Aho ngaho ndakubwiza ukuri ko numara kuba wabona ikintu gito rwose kiguca intege cyangwa se kikubwira ati ari kuri mu biki, icyo gihe uzahita ubireka, kuko uzahita uvuga ati ariko n'ubundi sinzi impamvu ntumva nari mbizi ko bitari buze kuba byakunda. Uhita ukireka nyine wigendere, ariko kukireka nanone ujye umenya neza ko biri mu bigukururira ibibazo. Uko utaba wizeye kuri buze kuba wabyuka, ariko nanone uko gushidikanya ukagushyira ku ruhande ukaryama, nanone bize bijyana cyane n'icyo ugomba kuba wakora ndetse neza. Ikindi kintu cya kane kirimo kiragenda kibura mu bantu ni ikintu bita confidence. Buriya confidence ni iy'ingenzi cyane muri buri gikorwa cyangwa se muri buri kintu cyose ugiye kwerekezaho amaboko. Ndakubwiza ukuri ko no mu kazi aho ariho hose nta muntu n'umwe uzifuza ko hari icyo uri buze kuba wamufasha mu gihe abona nawe ubwawe nta confidence wifitemo. Confidence ni ikintu cya danger, confidence ni ikintu kirenze, ariko nanone benshi cyane birengagiza. Buriya nimba ufite confidence ni hahandi uzajya wumva neza ko ugomba gupangira cyangwa se ugomba kugira plan y'ibyo uzakora, kandi mu by'ukuri ubizi neza ko mu mufuka wawe nta kintu kirimo. Confidence ni ya mbere. Buriya umugabo udafite confidence biragoye cyane ko uwo mugabo nyine nawe azagira icyo yigezaho, kubera ko buriya nimba udafite confidence ntabwo uzatekereza gutangira umushinga wa miliyoni nyine nta kintu ufite.
bizagusaba ko nyine hari ikintu uzaba ufite kugira ngo ugire icyo utangira, ariko nanone kwa kundi uba wumva neza ko wowe ubwawe hari icyo wakora kandi nanone ukagikora neza, icyo gihe nyine uzakora ibintu bya danje utitaye ko nyine ufite zero mu mufuka wawe, kubera ko wumva neza ko bishoboka. Ibyo bikaguha umurava, nanone bikaguha n'ikindi kintu nyine cyo gukora cyane. Ariko ibyo nimba utabyifitemo, ndakurahiye rwose uzajya uca ibintu byose amazi, cyangwa se wumve neza ko udafite confidence unabikoze ko bitakunda. Ugomba kugira confidence yo kuvuga ngo nzatuma ikintu kiba, I will make it happen, hanyuma ukakirwanira paka kibaye. Ariko nimba bidakunze gutyo, nukuri kose bizagora. Abantu bose bakoze ibintu bya danje n'witegereza, bose bagiye bahera kuri zero, bagiye bahera kuri cya kintu cyo kumva neza ko bafite ko batuma kiba. Rero kuba bumva neza ko bafite ko batuma kiba, ibyo bikaba bihagije kugira ngo basunike, cyangwa se kugira ngo bagire izindi mbaraga ziri buze kuba zabenkuraje nyine kuba bagira ikindi bakora. Ikindi kintu cya gatanu, abantu benshi barimo baragenda birengagiza rimwe na rimwe ntibanagiye agaciro, cyangwa se bakanakigendera kure kandi babona neza ko gikenewe, ni ikintu bita urukundo. Urukundo rurimo ruragenda rukendera, cyangwa se urukundo rurimo ruragenda rujya kure cyane y'abantu, nanone abantu bakabibona gutyo cyangwa se bakabyihorera, kubera ko buri muntu wese ahangayikishijwe n'ibyo, cyangwa se n'ibyo ari buze kuba yakubonaho, nta kindi. Ntabwo bikiri muri bya bindi bavuga ngo dufite urukundo kandi urwo rukundo rurahagije. Buriya mbere nibwo umuntu yabonaga wenda isi imeze nabi, ibindi bintu ntabwo bimeze neza, ko none agahitamo urukundo. Ariko ubu ntabwo ariko bimeze. Nimba ushobora kuba wakumva neza ko umuntu mugiye kuba mwabana uzajya ubona arimo arasafaringa, cyangwa se isi nayo ubwayo itameze neza, isi irimo iragenda idukaraga ku buryo butameze neza, ariko nanone ukumva neza ko kuba bimeze gutyo bitari buze kuba byakuraho nanone ko ugomba gushyingirwa uriya muntu, mwamara gushyingirwa nanone mukanabyarana abana mutitaye mu buryo isi imeze, ndetse ukumva neza ko bizakunda. Icyo gihe nyine ujye umenya neza ko ntabwo uraba umuntu wa danje, cyangwa se ntabwo uritegurira kuba wajya mu rukundo. Uzajya mu rukundo cya gihe nyine uvuga ati yego isi ntabwo imeze neza, cyangwa se yego isi iragoye, ariko nanone kuba isi igoye ntabwo uri bukureho ko nkunda uriya muntu kandi nzabyarana nawe. Icyo kintu nacyo ubwacyo kikaguha kuraje, kikanaguha umurava wo kuvuga ati okay, reka mbikorere kugira ngo mbigereho. Ariko icyo kintu nimba kidahari, ndagukomeje cyane rwose, nyine nta rukundo ufite, ntabwo icyo gihe kiragera. Buriya urukundo ruri mu bintu bishobora kuba byatuma ibintu runaka biba, cyangwa se urukundo rushobora kuba rwarema iki kintu kikaba, kubera ko urukundo ruhari. Ariko nanone urukundo iyo rubuze, icyo kintu nanone nyine ntabwo cyaba. Rero ugomba kubanza gushaka urukundo, ndetse cyangwa se ugomba kubanza kumva neza ko urukundo rugomba kuba rwabaho. Nirumara kuba rwabaho, ibindi bizakunda, ariko urukundo rwo rwabayeho. Rero benshi ntabwo babyitaho, cyangwa se benshi babigendera kure. Byaba bimaze iki kumara igihe cyawe cyose, cyangwa se kubaho ubuzima bwawe bwose nta rukundo wigeze, nta n'urwo wumva neza ko ukeneye? Icyo gihe waba utandukanye n'undi muntu, kubera ko buriya nimba uri umugabo, nimba uri umugore, ni icyo uri cyo cyose, uburyo bumwe cyangwa se ubundi uba ukeneye urukundo, kuko nta muntu wanga urukundo. Ahubwo ikibazo gihari ni uko rimwe na rimwe urwo rukundo abantu bifuza cyangwa se bashaka batarubona. Rero nanone nimba wumva neza ko utarubona, birashoboka cyane ko nawe ushobora kuba utarutanga, kuko buriya ikintu bita urukundo rimwe na rimwe iyo urutanga nawe urarwakira. Ikintu bita rero urukundo, ujye wumva neza ko ari ikintu ugomba gukunda, ndetse ari n'ikintu ugomba kurwanira kuba wakigira. Ikindi kintu cya gatandatu ari nacyo cy'ingenzi, ndetse tukaba tugiye ko kuba twagisorezaho, ni ikintu bita kwiyumva, cyangwa se kwigiramo icyizere wowe ubwawe. Ati ibi ngibi bikora gute? Buriya umuntu nabasha ko yaguca intege nawe ugacika intege, icyo gihe wa muntu azakurangiza, nyine azakurangiza pe. Hari umusaza wari ushaje cyane rwose, afite imyaka igeze muri 80, ariko uwo musaza kuba ashaje yumvaga neza ko bitagomba kuba byamubera imbogamizi, cyangwa se bitagomba kuba byamwivangira ngo bimugire mu nzira, bimubuze gukora icyo akwiye kuba yakora. Oya, yumvaga yego ndashaje, nibyo nta nubinyibutsa kuko ndabizi, ariko kuba ashaje ntabwo bigomba kuba byaba nyine nanone intandaro yo kudakora icyo ngomba kuba nakora. Yabigenje gute rero? Yabonaga
abantu bose barimo baragenda bamumenyera kandi bitandukanye cyane nuko yiyumva. Afata umupira we arangije yandikaho ati ngewe ushobora kubona wenda afite imyaka 80 ariko ndagira ngo nkubwire neza ko ndi umwana mutoya w'imyaka 16 nkaba mfite experience y'imyaka 64. iyo yose uyiteranyije niyo ihita ibyara 80. birumvikana yumvaga nyine ko abaye imyaka 16 gusa, indi myaka 64 ikaba ari experience yo afite cyangwa se yifitemo. Ibyo bita byubaka iki? Ibyo bita bimwubakamo neza ko nyine igihe cye gihari cyo gukora kuruta nanone, kuko bene witegereza ushobora kuba wabaho igihe kinini pe ukarwana ukagerageza, ariko nanone bigakomeza kwanga cyangwa se isi igakomeza kuba yakujombagura ibintu mu mugongo, iterambere rimwe na rimwe rikanga. Noneho muri akuntu isi ari mbi ihengera cyagiye ugeze mu myaka mikuru cyangwa se cyagiye nyine ubona neza ko utagifite imbaraga zo gukora, akaba ari cyo gihe iguha bya bindi warwaniye cyangwa se bya bindi wumvaga neza ko ukeneye. Rero iyo utabaye maso rimwe na rimwe hari igihe bya bindi nabyo utabirya cyangwa se bikakugiraho effect, ingaruka. Izo ngaruka rero zitangira kuba zazanwa n'ikintu cyitwa gukumirwa ahantu hamwe na hamwe, cyangwa se nanone umuntu akitera agaciro agatangira kumva neza ko wenyine hari ibyo atagomba kuba yakora, hari atagomba kuba yagera, nawe ubwe akirimitatinga. Mu gihe uwo nguwo w'umusaza cyangwa se uwo mukuru we yumvaga neza ko yego ntago bimeze neza, yego biragoye, ariko nanone ndacyari muto no matter what. Ni imyumvire cyangwa se kumva neza ko ushoboye, kabone n'ubwo byinshi bimeze nabi cyangwa se birimo biragorana, ariko ntabwo ribuze kuba byakuraho fact yuko ushoboye. Iki kintu nacyo ubwacyo kikakubakamo ikintu cyahatari. Ntuzigere wumva umuntu cyangwa se nawe ntuzigere wiremamo ikintu cyo kumva neza ko udashoboye, kubera ko iyo bigenze gutyo nyine biragora cyane kuba wakikuramo. Niyo ntangiriro yo gutsindwa cyangwa se niyo ntangiriro wowe ubwawe yo gutangira kumva nyine ko udashoboye, hanyuma ukabaho ubuzima bubi wumva neza ko utishimiye, kuko nyine wamaze kwiremarikamo cyangwa se wamaze kumva neza ko wowe ubwawe udashoboye. Brothers and sisters, murashoboye no matter what, murashoboye. Mujye murwana mpaka ntihazagira umuntu n'umwe ukumvisha ati kubera ko bimeze gutya ntabwo ushoboye. Oya, urashoboye, ahubwo uwo nguwo ubikubwira gutyo nuko hari ibyo adashoboye, kandi kuba hari ibyo adashoboye ntiwabimurenganyiriza, ariko nawe ntiyakabaye abikurenganyiriza cyangwa se ntiyakabaye yumva neza ko ibyo adashoboye nawe utagomba kuba wabishobora. Buri muntu wese aba afite ibyo ari guhangana nabyo, kandi ibyo ari guhangana nabyo ntabwo bikwiye kuba byagereranywa n'ibyawe. Urugamba urwana si rwo rwiwe. Buri wese ku iyi si afite urugamba rwe, kandi kuba ufite urugamba rwawe nutarurwana neza, ndakubwiza ukuri ko bizakugora. Rimwe na rimwe uzajya wisanga nyine koko byanze, ariko niba neza ko ushoboye ukanga uwo ari we wese wagucira imanza cyangwa se wakubwira ibintu bitajyanye n'ibyifuzo byawe, icyo gihe uzaba uri mu murongo wa nyawo. Ciao rero, mwakoze kubana nanjye. Ikiganiro n'isi n'abantu njye gutegura nkakugezaho ndi Oliver. Regra hasta la vista.